Yes, mbahaye ikaze na none kuri no YouTube channel ikomeje kudufasha gusobanukirwa byinshi bigiye bitandukanye nyuma yo gusobanukirwa burya ikindi kiba gisigaye abari ku giti cyabo bari ku ruhare rwawe kuko uba ufite ubumenyi buhagije bw'ibyo ugiye gukora cyangwa se bw'ibyo urimo. So rero mbahaye ikaze na none kuri no video ku busobanuro bwayo tugiye kurebaho. So niba uri ubwa mbere ugeze kuri no channel niba uri ubwa mbere ndakwibutsa gukanda ku buto rya subscribe uraribona aho hasi ry'umutuku hirya yaho gato yutambitse hari inzogera nayo ikandaho kugira ngo ujye ubona notifications mu gihe video nshyashya zaje updates nshyashya bigiye bitandukanye ujye ubasha kuhita ubibonera ku gihe hanyuma umenye the next step umenye ikigiye gukurikiraho. So rero ni ibintu byiza cyane. Ubu ngubu rero ari ibintu nshaka ko tureba naho cyangwa se tumenya ndibanda kuri consumption points zabaye consumption points ariko consumption points narazo buryo zifite agaciro kandi ari n'impamvu buriya yabyo buri kintu cyose mamya ko kiba kubera impamvu na kintu ishobora kubona impamvu yacyo. Ubwo rero ikintu tugiye kureba n'uburyo wakoresha consumption points zawe, uburyo consumption points zawe zakugirira umumaro. Ese consumption points ko mbona abantu niba navuga ngo nibazi agaciro kazo nibazi icyo zikora. So consumption points ni points zikoreshwa na muri systeme igihe ushaka gufungura indi account cyangwa se ushaka kuzamura ishop yawe. Ufite shop ushobora kuyizamura ukoresheje consumption points, ufite na shop ufite ushobora kuyikoresha iki, ushobora kuyifungura ukoresheje consumption points ndetse na activation points. Ibyo zombi zikombayininze nizo zigufasha gufungura shop yawe hanyuma amazu bundi ariko consumption zo zikaba zagufasha kuba wanazamura ishop yawe. So rero katurebe iyi ni shop nimero ya mbere, ni ikibanza cya mbere. Iki kibanza cya mbere consumption dore ngizi ziriho 555. Izi ngizi ni consumption. Tuvuge urugero niba ushaka kuzamura ikibanza cyawe, ubwo nicyo byongeye kwibandaho ko gufungura shop yo abenshi barabizi warabimenye buri wese yanabyikorera ku giti cye. Aho ushobora kuba bitewe n'ikibanza umenya ngo nkeneye consumption zingana gutya na activation points zingana gutya. So rero iyo ugiye ku upgrading, iyo ugiye kuzamura shop yawe, ureba shop ushaka kujyaho ayo isabwa hanyuma ugakuramo ayiyo shop ufite ako kanya hanyuma zundi ukamenya ngo nkeneye zino consumption kugira ngo nzamure shop yanjye kuva kuri no level, kuva kuri no size kugera kuri ya size. Urugero niba iyi shop ari VIP 1 hakenerwa consumption points 25. Shop ya gatanu niyo ngiye kuhita nyizamuraho ibwo urumva ikenera consumption 600 kugira ngo umenye izo uri bwongereho. Urafata consumption 600 ukuremo azi shop iri isangwemo wayitangije cyangwa se iriho wari 25 urasanga shop izo wongeraho cyangwa se iziburaho ari 575. So rero iyo uzifiteho ziriho kuri balance icyo ukora nakindi uraza ugakanda hano kuri member upgrade, warangiza ukanda kuri member upgrade ukaza ugakanda kuri upgrade uhitubona VIP zo hejuru iyo uriho. Niba uri kuri VIP 5 urabona izo hejuru ya VIP 5. Niba uri kuri VIP 7 ubwo nayo iri bubone kuko niyo level ya nyuma. Niba uri kuri VIP 2 ubwo nta ziya zose. So ni rero ugakanda kuri VIP ushaka ku upgrading aho warangiza ugahitamo kari consumption ngira ngo uri kubona kari zo zikoreshwa ni consumption ntabwo ari shy mu gihe uzifite ubuzifite gutyo mu gihe utazifite urazikombatangira ngo ibyo cyo ni ikintu dusobanukiwe. Hanyuma ukahita ushyiramo password yawe, wamara gushyiramo password ukahita ukanda kuri submit. So iyo umaze gukanda kuri submit member upgrade successful, ubwo bivuze ngo consumption points zari ziriho urabona ko hasigaraho 0, bivuze ngo zimaze gukoreshwa mu kwa upgrading iki kibanza kise kibe kibanza cya VIP gatanu. Gihise kibi kibanza cya VIP 5. So rero ikibanza cya VIP 5 kiranguzwa na points 180. Nujya kureba kuri
auto trade byo ngibyo ndatambikora nirukanka kuko icyo nashakaga kwereka by'umwihariko abantu bafite consumption wazikoresha muri ubwo buryo cyangwa se ukafungura mizi ibindi bibanza ya hanyuma ukaza kuri auto trade hano ukakora iki ukakanda hano nahangaha ugakanda hano ubwo nuko nguko ukora auto trade byo ntabwo ndi wirwe mbisubiramo ama video menshi atandukanye yagiye abigaragaza uburyo auto trade zikorwa ngira ngo consumption points twabonye icyo zikora akamaro kazo twakabonye so rero imana ibaho umugisha ibarinde kandi inabarindire ibyanyu byose uko niyo ifite ubushobozi kuri buri kimwe so niba utarakora subscribe kanongere mwibutse ukandeho kugira ngo ujye ubasha kubona updates zigiye zitandukanye nkoze auto trade byo usibona ko basaba batanga n'iminsi 130 bivuze ngo round imwe ni iminsi 13 round imwe ni iminsi 13 so rero nuko nko bimeze kuri no video byo tubonye nibyo ngibyo kandi nizera ko hari icyo bigufashije byumwe hari ko shyira muri comment shyire muri ukande like ndetse ukande na kuri subscribe niyo nzogera utayibagirwa so imana ibarinde rero nakagaruka.